Njye yabonye chéri koko pe, ariko urareba ukuntu ari Nta byuma n'ibikweto. Cyane mwiza pe. Ewe, Ibyuma n'ibikweto bishaje. Utwitse, ewe, ni iki? Nta byuma. Ariya, ariko ukuntu aba yambaye neza cyane. Ibyuma n'ibikweto. Ruhande ukuntu ari mwiza we. Afite Ibyuma amenyo n'ibikweto. meza, asa neza. Nta byuma. Ibyuma n'ibikweto. Nta byuma. Ibyuma n'ibikweto bishaje. Ibyuma n'ibikweto. Nta byuma. Ibyuma n'ibikweto. Ikintu nagendeye mu kagace nta byuma bibagayo. Ibyuma n'ibikweto. Eh, chéri, ni wowe? Mbese ujya ushaka ibyuma warambeje. Ntabwo nakubeshe, oya. Muceceke tumubabwire ko batumirijeho sha, muceceke. Menya iyo yaduhamagaye ije da. Oya, ntabwo imbwa kumureba umuntu w'umubosi ni imbwa. None se twararanye utanzugi? Mbese ndamanza. Bitoragura aho uri kubireba, bitoragura. Nta kibazo, ndabitoraguye ko dutaha. Njye nakubwiye ngo Reka bitoragura. tumanze tuvuge ibyo n'abatumirije. Ewe, ejo bundi sinakubwiye ngo mfite chéri? Chéri? Chéri wanjye. Wawe? Ngo nyine wawe ni ntetaga, ntabwo umuzi se? Warahinduye. Mfite wa wundi umwe, uretse ko hari n'undi uzaga ku ruhande nyine, ariko ni Mbese uri umuhehe? Umuhehe umwe gusa mfite, ariko hari undi uba ugize akaza. Mukaryamana? Oya, ntaturyamana. Mbese ushatse kumbwira ko ibyo kuryamana utabijagamo? Uretse gende njye kumumara cya supanete, nicyo gusa nkora. Supanete baratubwiye ngo ugiye kuyimanika uba ugiye hera. Iyo unyuraga muri salon. Tubwire. Ubusambanyi, supanete igiye kwimanika. Ntabwo nsambanaga njyewe. Dore reka nkwereke, dore. Nyereka, nyereka. Uri kureba? Ndetse ndayica utanyeretse. Waje uraba nkandi ukinaga amabisi. Amabisi kandi, amabisi ntababwa ati mwese mwese mu minsi ziri imbere ngiye kubaha akazi, muje murankorera iwanjye mu Wawe? Mwese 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 ngiye kubaha akazi, mwese mwese. Yewe. Mwese. Ubushomeri bwari bwaratwitse. Mbereye ndakwereka igihe nzaka guhera wewe uba witonze. Ihene yirebye ubwiza bw'iritarishije. Ikintu ntabwo mbabwira gutari. Baduha akazi ko turahamagara ibyuma. Oya, ntabwo tuzaga ibyuma pe, ntabwo tuzaga ibyuma, murabizi njyewe Ubwo sinta n'umuntu nabonye usa nkawe ndera. Muri se nanjye ndamubona uwo muntu turasa, ariko ntabwo muzi. Oya, ntabwo dusa. Ntabwo reba ikoti mpagaze, urakumva nanjye gucuruza ibyuma. It is finished. Ngo ndi kumva riri guhumura mu mukuru wanjye. Akandi ntari rya mukuru wawe, iri ni iryaje naguze. Kandi ntabwo Amafaranga nari waryitesha. nacuruje ibyuma. Oya, ntabwo ari mu byuma da, nta nari nacuruje ibyuma. Uzi ko nanjye kano gakoti nakabonye? Oya, iri ni iryanje naguze. Okay. Ntabwo reba iyi ngofero. Okay. Reba ifite n'amahembe. Okay. Yishyuye ndaguze. Okay, umureke. Yego, so uvuze ko uri umukire watanze. Ejo bundi ngiye guha akazi mwese mwese, mbaha akazi. Uri umukire. Ndi umukire, ndakize, nanjye ndabyemera. N'izi base y'imikati twicarane nazo hano. Imikati. Nimba uri umukire. Basa y'imikati. Wajyana igikamyo. Babwiye mu minsi ziri imbere. Tumiza imikati nituzibona ziri Mu hano. minsi z'imbere, mu minsi z'imbere. Mu minsi z'imbere. Ewe ejo twatangira akazi. Byakomeje Mazuzane kugorana. zane izo mikati. Ejo cyangwa ejo muzaze musangire. Watangira akazi. Nzabahemba. Hariya se? Nzabahemba, nzabahemba, ariko muzi. Oya, manze nyine. Niba ufite ubushomeri nta kibazo. Mbera nk'uduhaye vanse tumanze tugeze mu kazi. Yego. Nzababwira. Uzatubwira se? Yewe. Ubu turaye dupfuye, ako kazi ejo twagakuramo. Rwose nta Nzababwira nyine igihe nzabahera ku kazi. Reka uko mwibarize akabazo, uzaduha akazi k'ibijyanye. Murankuburira mu rugo, mukankorera muri jardin, mukanyogereza imodoka muno hejuru, imodoka zitwaye eshatu. Ubwo muri Zaba make ziri tuzaba tubaye iya abanyarwanda. chéri wanje, iyanjye n'iy'umwana tuzabyarana. Kuba mutikora iteka. Ndi. Seri, ariko njye murabizi nawe sinjye utari umukire wa mbere. Ehe, wa mutipe ni sérieux, ndagasuje. Kuba n'inshuti. Ya mbere yanje. Ninje. Ntabwo nje mu nda byanze mwana, bambonye ako gakati. Imikati, w'imikati itonde. Mbese mwacyacu mwari gitaha. Buri wese imikati, imikati. Ikibazo niyo wapfa wazagira bakaguhereza. Mwana nguze mbiri. Ngiye ko nabyo mwacyacu mwe. Yewe data we, noneho uyu muntu ni uw'urwandiko. Nababwiye mwakira cyumweru. Ubwo mbese uteganya kuba umukire? Muri kiriya cyumweru? Iyo. Ejo bundi. Wumva ko ari ejo, wumva ko ari kuno munsi. Kamanza dukomeze n'ibya chéri wanjye. Je ntunkoreho. Reka tumanze dukomeze nyine ibya chéri. Yashishe ku ruhu n'uruhande nje. Umukire muri karitsiye. Gake bigaragara gute utari wazanye impuza y'imikati hano? Ibyo ndi kukubwira. Ejo bundi. Ariko reka tumanze duhamagare chéri wanjye ndetse turanatuzanye. Kamuhamagare yambwe ati uyu muti narahura. Utari kubasha guhamagara. Kamuhamagare. Reba, reba iyo telefone. Izi nizo zigezeho, reba. Simumureke, mumureke twumve niba urahamagara. Kanze muhamagare. Allo. Ariko si chéri ugeze. Banguka, ndi hahari tubaga dukundaga kwicarana ba bahungu turi kumwe, ngwino mbakwereke, bari kuvuga ngo ntabwo uri chéri wanjye. Iyi ni uwaruje kumva ariko ntariwe, ngwino. Ye. Ngwino. Chéri, ndaje, ngeze hano nyine muba muri, ndaje, ndi kuza, ngeze hano hafi. Chéri wanjye kamutegereze mu kanya abatugeze. Komera cyane. Umukobwa w'abandi wateye, ariko bya byuma bya umuntu nagurishije ibyuma ninde? Tubwire, tubwire, tubwire. Ibyo byacanze ibyuma bikabagwa. Hari umuntu yigeze kugurisha ibyuma, hari umuntu. Dore ngo uyu chéri wanjye uko yahageze. Wamubonye? Chéri wanjye yahageze. Mutima ubwo umuryango wawe. Ari chéri wawe. Iki kirubaruba cyaba ari icyawera. Reka kumuhoberera. Reka rekera urate, rate chéri. Ingorane. Umugabo ni wewe. Nabo icara guha umukono. Icara guha umukono. Mana we. Umuryango urari ugeze ku rwaburo. Yewe we, ibi ni iki, ni icyaha. Ajya ngo. Oya, oya, oya. Mana we. Ntabwo bibaho. Twaravutse ku biti. Hose bimeze bite? Itonde, ndababwira. Biri gutya. Uyu nguyu ndamuhamagaye kugira ngo bereke abagabo guhakana ko ari chéri wanjye. Noneho mwese mumurebe. Twereke ikigaragaza ko ari chéri wawe. Araguhobeye, nanjye namuhobeye. Gusa ikindi kiragaragaza ko ari chéri wanjye ni iki? Nta kiguhe. Reka none nimba mutari kubyemera, reka mufate twigendere. Bikore. Twigendere sha. Reka nijyane na chéri, noneho mwe musigare. Ese ubwo umuryango ugeze ku rwaburo? Cyane ni sérieux, ndagaruka. Mfite ibyuma, uraza kubireba ajyanira. Fata mbara wa mahera. Tugenda ariko chéri, nje narabikubwiye, nta kintu ntazaguha. Hose nimba nta kintu utazaba se, tugende ugiye kungurira agafantasi. Oya, nta nje nari natumije n'imodoka ba bahungu, nibyo nahoze ndi kubabwira. Natumije imodoka Dubayi eshatu, iyanje n'iyawe ujaje uragendamo ukaja gutemberana n'abandi bantu ariko abana, abahungu, abakobwa. Ariko nawe ugomba kugendana, nkaguheza imodoka ukayijana, nanjye nkafata iyanjye nkagenda, ariko nanjye nkagendana n'abandi bagabo. It is finished. Ariko nabo abakobwa cyangwa abagore. Wowe ni abakobwa ujya ugendana nabo? Oya, ntabwo, njye ni weho wenyine, uretse yuko hari undi, oya nako, uretse yuko. Ari wowe tugendanaga gusa. None Nta wundi. Ndi musheri. Oya dakana, gusa waba utagiye kunca inyuma. Ntawe wari kuguca inyuma. Oya, nta kibazo mbese. Uwo tuzamushyira ku ruhande, je nawe twigumanire, nta kibazo. Uzirikana ko ndi chéri wawe nyine tubona. Nawe ariko bizirikane ko uri chéri. Noneho chéri, ngiye kukwereka inzu ngiye kuba turabamo n'iy'ubucuruzi. Dore inzu yanjye y'ubucuruzi niyi. Iyi niyo ya mbere y'ubucuruzi. Iyi ni iyanjye. Ngiye kukwereka noneho n'indi ndi kubaka tugiye tuzaza turabamo, nje nawe tukabanamo. Dore iyi ngiyi iri aha ngaha. Gusinzikana gutya yaba ari iyawe. Iyo uko kwirira inzu yubakisha ni iyanjye, ngiye tuyigiye tuzayibanamo. Umunyamakuru, mfite akazi, mfite akazi, mfite akazi muri minisiteri, mbese mu nzego zikomeye mfite akazi. It is finished. Tuzabana. Nta kibazo. Iyi kuyubaka se, iyi kuyubaka nta utumiliyoni dukeya nakoresheje, ariko mfite n'izindi nzubaka mu minsi ziri imbere. Urabona tuzaba turi abakire. Turi abakire pe, turi oya. Ntago nakubeshe, oya.